Nanjye reka nse kugeza ubu. Mu izina ry'umuryango w'iwacu kwa Riyasi, kubona ungana gutya, kubona ukeye, kubona ubyara abakobwa, namwe iwanyu mukabyara abahungu. Ndagira ngo nkubwire ngo mu izina ry'umuryango wa Eliyasi no mu izina ry'umuryango wanjye bwite, tukwemereye umugeni, ariko ntabwo tukwemereye impano. Kimwe. Karame, karame. Ubuki bwo gushima ntabwo nagutuma, nawe urabizi. Shaga aya mago mu kirego kugomba baragushimira ko bahaye umugeni. Maze aje rero nikwije. Iyi ni cyuzi cyogera inka. Dushubije ku isuka koko si? Oya, nabasubiza ku isuka se nabibasha? Dushubije ku isuka kweli. Oya, iyo ni rugori rw'ababyeyi, iyo ni cyuzi cyogera inka, iyi ni rugori rw'ababyeyi, ntabwo mbashubije ku isuka. Nuko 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 nuko. Yego, ziravumera. Iyi ni imfashamwazi. Iki ni ikimenyetso cy'uko mfite ubuziranenge. Iyo yitwa imfashamwazi. Ndeba ijegera. Oya, ntabwo ijegera. Hayabaye iki? Ni uko iba imeze, ni uko isohoka mu ruganda imeze, kandi ntabwo bayitwara gutya, ntabwo ari ibibazo, itwara gutya ikaba ibisubizo, igakoreshwa itya, urakagira Imana. Ntabwo igihinda? Oya. Iyo wakije ntiyaka? Ntabwo ihinda. Ko ndemeze nk'iyarenga mu kwabo? Oya, ntabwo, kandi konesha ni icyaha cy'abashumba, ariko Imana yarabababariye. Nta rwose, nkurikije uko nyibona. No mu ko bandireshye bukeya. Ndabona yarenga mu kwabo. Iki ni ikibumbiro cy'imivanda itarabasha kuwushoka. Iki ni kimwe cya kizungu bambwiraga. Oya, ntabwo ari icya kizungu. Ni icy'umuryango w'amasoko. Mama. Yego, iki cyo ni igicuma. Igicuma ntigiherezwa wamuziritse ibiganiro. Erega ntabwo mwareba agatuza kandi nanjye mpari. Nta musaza ureba agatuza kandi turahari, turi abasore, turi gukora. Maze ubanza urebe ko ari isugi. Yego, acyabwo. Ziravumera, ziravumera. Uzaza undebe ari umugenda nta mizambaye igirikani zaserutse ije iwacu rwa nkubito y'imanza. Nuko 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 nuko, ziravumera, ziravumera. Zakaje, zakaje, zakaje iwacu. Nuko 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 nuko. Maze kimwe. Yego, izi zo ni inkwano z'umuco, inkwano z'umuryango rero, unkoshe ngukwere. Genda mu nteko hariya. Urakagira Imana. Ukomeze utekane.